mwana wo kwanuza yaje agenda kungukudo uko nimba bari bakukubise piki mukagusha kaguna ari numubihwa wa danje kaguna ari nacyo twaye mwana ibyo namatiye muzi ko mushirisoni niko ubara dusanga ngo njango hango nako mpora ubu ntago tuboye teka nkubaza nako ashaka so yamushatse ari suje uzere ndamukwe mu suje wangize ugashaka umba nawe ntura ngo nukungana gutyo njewe na kufata nka kunyinyira urumva kama tanja kwikanga nango nukunganaga na kunyinyira nkako tanja gutetera inda ya mbaye wewe jamuka kaguna inagira hazagirus ufite inyogoye uzas azategura mbirasi zati mujyana nago nibagera bategure sirikeye Yesu. Urakasi kagasaza kashaje namugore gafite uravuga kaguneri se yego yego ni reka tujye kumucokoza ese muze ko abantu kataje nibikoti bibi n'ubukweto bubi ugiye ngajya he urabona sagasaza kameze gutya gashaje na mugore gafite kaba kari kugira karatonoma nk'ingurube yabuze ikibuti cyo kubama Yesu aze mu bakobwa ziko mushirisoni umusaza nkande wiyubashye umbunga nk'ingurube ngo wiyubaha ubusagasaza gashaje na mugore gafite ariko ubundi muzere ubona ari nde muntu uzakuzungura no kubyara byarakunaniye dore ko kameze Deba ukuntu kameze gashaje na mugore ariko kirirwa kagenda mu dugudu kazengurutse ubundi nkawe ubujya he no gushaka umugore kwa byakunaniye kutavuga buno buvise bwuzuye amatama boshye nuze reka nasone karatambika ibirenge kagenda ariko wagasaza ugiye gutereta hehe cyonzi icyo wowe icyakwemera ni igikeye uyu se aratereta arabishoboye kubishobora cyakorana nyuruvire rwarasinziriye pe muzi ko mushirisoni niko ubara dusanga ngo njango hango nako mpora ubu ntago tuboye teka nkubaza nako ashaka so yamushatse ari suje uzere ndamukwe mu suje wangize ugashaka umba nawe ntura ngo nukungana gutyo njewe na kufata nka kunyinyira urumva kama tanja kwikanga nango nukunganaga na kunyinyira nkako tanja gutetera inda ya mbaye wewe jamuka kaguna inagira hazagirus ufite inyogoye uzas azategura mbirasi zati mujyana nago nibagera bategure sirikeye Oka gasaza katirariye ni karongora inkumi iko gasaza nkaba ku myaka yawe ijana uri muri atereta wese ubundi ni wakwereka ibintu si wahitugwa hasi Yesu nibintu ngo nako hasi wabizanya kakakuntu mutikura ntabwo utikura urumva cyane mwibwira ngo nuko muri bari mungana gutyo Nyaki. Ah papa nano mutamiro wanje urimo rwose. Banyira ho bata bugahirima ngo nuko mungana mutyo. Aha. Cyangwa reka manze babwire. Murumva se byo ndi kuvuga ari nka filime ngo mbereke ikintu bigenda. Umva muzereka kwimanyagura gutyo twiyemeraho. Cyako ari inama yagukandagiye yarwara urutama. Inama yagukandagiye ukabura inzu saza iteguka. Ewe reka kwiyemera. Twebwe twakurenza. Urabizi aka gasaza niyo wagaha ukakagereka amafaranga. Sha. Nacyo kashobora akantu katabikoze kakira gasore ito cyane uzapfuka niba mwiyemeniye nimuze tugende mu rugo maze mbereke kurengewe ntago munzi uwa mbere nakoze ayisapfa muze kumutabanda mukora riruka uwa gatatu nawe bahavuye bose bacumbagira urumva ugize ngo wowe ntabaranzi baraninya nta numwe wantama uretse mwebwe mutamuza amakuru nabibabwiye ariko ambirasi muzi wanjye muhamagana mbirasi za kubatwara iko agasaza uri ya mini yatugende n'ubu bushobozi buke wifitemo no kwibeshya uri ya mini muza tugende ariko manza mabwire umva ndabagongereza urete ko nge mbakora napfuta umuntu hataza kugira ugonga tabasa ariko wandi muze uretse kwihagararaho ubonye n'umuntu amanuye ijipo ni watawirukanga niruka
cyangwa najyana nkakigwamo neza nka eh nakunyinyi ariko tugende ndumva umusaza akomeje guhatiza tujye kureba koko kwashoboye umbaramba bwisi mukomeza mumatiriza ngo nimuze tugende muze kwirengera uraza kubabaho tujye kugatera ubwoba wana muze tugende aha None se ko tubona muri kumwe na Kaguneri mugiye he Mutambwira ko mugiye kumusura Kubera iki se tutamusura Ugize ngwi Ngo mugiye kumusura Ko tubona abantu bagiye kumusura atari ko bagaruka bameze Ngo se mushatse kuvuga iki Dushatse kuvuga yuko hari abaza bajya mu bitaro abaza amaboko ameze uko nguko naza uko ameze abaza amaguru atari gukoranaho sha Muri iri yanzu yibo nimba haba mama daimoni nimba ari amashitani nimba ari abakurambere biwabo Njewe rwose se kubabwira nimba ari ho mugiye mukinjira mu nzu yiwe ndaza n'umunyamakuru n'umwanditsi w'ibitabo yiyandikira inkuru kuko shaha ndagaswa ngingingi mure do Ariko se ubunda aba bantu bagiye he imbere na mbere igihe bababuriza kujya kwa Kagunere nago mwumva Ariko se byana kuri batindije rimwe urabwira ikira undi ushakunera mwako koko mbonye ko nicira mwako maze n'igihe ntanigirira ntasizanye tuzira mu buzira babwira ibiki Hererere ubwo rero ya Rivier ryabimye voka ryabimye biki byarabakubitiye mu biti byo none mutangiye kuryitwaza mudukina gyura amasaza nakintu yakora Si tubabwiye mukanga kumva buretse nyuma y'ibyo byose tubabwiye muraza kubona impinduka yabyo n'ingaruka Mubwire nimero ya ambulance yo kubitaro kugira ngo nimugire ikibazo ambulance muhite muyihamagariza ibatware Nibabwire sha do Uwanze kumvira se na nyina yumvirije njewe rero nkira mu kimbo cyaso naho nkira mu kimbo cyanyu ushaka n'ukuri kw'Imana muredo bahimanura ariko se mwabakobwa usibye ubwenge buke bwanyu ubukagunere n'ubwa mbere mwumvise bamuvuga akagira nabo nimba afite ipiki nimba afite inkoni ya indi ya dan agukubitita agiye kwa muganga sinahereho ndikubwira kare sha njenda gukunda pe Mugira inama nabo wakinjira mu nzaka gunere nimbuye mukobwa ari kukongoza muko wakijyanye na wa mwana wo kwanuza yaje agenda kungukudo uko nimba bari bamukubise ipiki mukagusha kagunari no mubingwa wa danje kagunari nacyo twaye mwana ibyo nama ati twigende cha aba basazi na wabita mure sureba kubanze kumva amadaimoni yo kwa kagunero arabafatiranye twigende Umbaramba bwiza. Nabujije ko nkurikira mwanga kunyumva. None rero. Ngiye gukora umwe undi ndasiga muziritse. Ugize ngo ngataza kuvuza karuru undi akancika kiruka. Aha. Ewe, muze bari ngewe ubanza wijyanire wasanga hari nk'akane cyataze mu nzu giye kunyihera. Naho ujye kuzirika we byihore n'ubundi wa nacyo ushoboye. Prenat. Muze, cyakora. Noshaka kunzirika kuko enda kuzi wihagarara uko. Zana hano. Reka rwose. Now I'm gonna to get No go to No go kujya ngo mise Musa isaine ntirashira hafi kuvuga induru Arasha Yawe Wowe umva nuko ari kongo bitishisha ari kongo bitakurije Hako se ko nova muze induru muze mara mu kubita buri niwe Musa hoya bari na Musa nana niwe Musa mbabarira nuguri ngendana niwe Nana niwe Nawe ndaje sha